Twaguze umwaka washize ntadukinire, uyu mwaka akaba agarutse mu baduteje ibibazo. Ami Cedric nigeze aza kuri biro ya Kiyovu, nta muyobozi wa Kiyovu yigeze ahamagara amusaba amafaranga 1000. Turi gukinisha abakinnyi rero umuntu yavuga yuko ubwabyo bishoboye. Aho gukinisha umukinnyi w'umwana ugisabiriza inkweto, wakinisha Ami Cedric ushobora gutanga inkweto ku batazifite. Ntabwo rero twakinisha abakinnyi bakuze gusa kugira ngo baze gukina, ahubwo twabanje kureba abatatwongerera ibibazo nyuma y'ibyo twebwe tuzi dufite tugihanganye nabyo kugira ngo tubisohokemo. Ndagira ngo rero mbwire abantu yuko abakinnyi bacu bari muri condition nziza. Abo twakinishije umwaka washize batabonye imishahara yabo y'amezi 3 nayo tubivuge. Turimo turashaka uburyo mbere yuko dutangira iyi shampiyona, journée ya mbere kuri tariki 13 z'ukwa 9, nibura nabo bazaza hari icyo babonye. Wibaze rero umukino mwabonye abantu tutabigira ibanga bari mu bukene. Ni nayo mpamvu twahamagaye inama ejo izahuza abafana. Ibyo babonye ngira ngo nta magambo mwigeze mwumva bavuga, ko twabahaye umwanya nk'ikipe y'abafana. Ejo kuzaza tuzabahuza na staff technique, tuzabahuza n'ubuyobozi kugira ngo ibyo babonye bashima babivuge, ibyo babonye badashima nabyo babivuge, hanyuma ubuyobozi nabwo bubwire abafana icyo bubategerejeho kugeza dutangiye shampiyona ku mukino wa Rayon Sport. Ntabwo navuga ngo 11 ba Kiyovu Sport ntabwo ari abakire. Twebwe 11 ba Kiyovu Sport ni abakoresha kurusha kuba ari abakozi. Ko uvuga ngo kwinjira mushobora guca 5, ukaba usa nk'uca amarenga ko mwamaze kubyemeza ko itike ya make kuri Rayon izaba ari 5. Njyewe ndimo ndabibwira abantu kugira ngo bitegure hakiri kare, kuko mu mupira w'amaguru ntekereza yuko twabonye ubuyobozi bushya bufite byinshi buje guhindura. Ni na byiza ibyo abantu batekereza kujya duteguza abantu hakiri kare kurusha kubagushaho ibyo batari biteze. Ngira ngo urabizi ko kugira ngo umuntu agure mituweli leta imuteguza mbere y'amezi 3, twe tubateguje mbere y'icyumweru n'iminsi irenga. Nibumva Kiyovu yaciye 5 ahasigaye ntibizafatwe ngo batwifujeho ngo cyangwa ubukene bwabo baragira ngo tuburangize. Umupira tuwuzamurira agaciro, ibyo bizatuma izo ruswa tuvuga n'ibindi bijyanye n'uwo mwanda bivaho. Umutoza ahembwe menshi, abakinnyi bahembwe menshi, ariko nuje kuwureba atange menshi kugira ngo yumve uburemere bw'icyo yaje kureba. Ntekereza ko ari bimwe.